Minge ni umukobwa mwiza uvuga neza anabonye iriya mbonahuye mwanaganira mukagirana urugwiro abonye ntari birye pe namatiriye nko kureka ibiyobyabwenge ntacyo bimaze pe nibyo kutwica muri twe tubinywa tubikunze twumva ko binadutera swingi nk'uko tubivuga ariko biba bitwicira ubwenge bitwicira n'ejo heza hacu hari imbere hazaza bigatuma nta n'icyo wakwigezaho kubona umukobwa nk'uriya ahagarara imbere y'imbaga y'abantu nkatwe b'abahungu tuba muri iki kirwa akatugira inama pe gusa ukuvuga ngo niwe wenda waba utugira inama wenyine bitewe n'uburyo tuba twarajangana none dushaka guhinduka nawe akaza agwisha kuri ya ntego muri ya nzira turi kunyuramo nta kuntu tutamwumva ariko nyampinga mumubwirira turiya muhungu ati yagukunze nimba umutima waberetse aha ngaha ari nawe ugirira abandi imana izamwera umugisha kabisa.